Mpa faveur, mpa ukazi. Umva. Umwanya wo kugira ngo nawugira mu irimbi. Mama nyamira, mama nkubete wawe. Sundi buriya kubera iki tonto Kamyasa yari ameze kuri ibibazo ibintu byinshi kare. Ni ibitekerezo byagiye kandi dusanzwe duganira twishimye. Aha se ndahamagaye. Halo? Master Muho? Sha ngenda aho nyine buhoro buhoro. Ntamera neza gute se n'ukuntu nabonye ibintu byabaye mu kanya. Sha tonto Kamasa sinzi ikibazo afite. Twari twicaye turi kuganira, nzana umwana nyine arize, nkajya mbona ari gutekereza ibintu byinshi, nkabona afite ibibazo, areba mu birere, areba umwana, nkabona ari kwibaza ibintu byinshi. Simbizi buriya nta ikibazo afite. Twazamuganiriza nyine tukareba buriya wasanga azatubwira. Nta bintu bishimishije, urabizi tonto Kamasa tuba hafi mu muryango, adufasha ibintu byinshi, nawe kugira ngo uboneke ni tonto. Oya buriya tuzaganira nawe, gusa nyine wumve ngo afite ibibazo. Nubwo ntagize amahirwe yo kubimubaza umwanya wari mutoya, ariko nyine ibibazo birahari pe kandi byinshi. Ariko ubona ndi umwana, yego ndi mutoya ariko ntabwo nayoberwa umuntu ufite ibibazo. Niba twaganiraga se nkabona ntazi ukuntu ameze. Ntari nyine ubwo tuzaganira nawe turebe. Nkureke ntaribi. Anumva ibyo ngo yambwira ndabona ntazi muho. So uvuganaga nande? Sibyo birakureba, se kuki mwangana bimereye neza? Mbaje ugaruka. Iki se? Mugende kuvugana nawe ujye wicara hamwe. Niba yewe. Sinkavuge ngo haguruke. Icara. Niki? Uvuganaga nande? Ntabwo bikureba. Kuki uje nje ukahita uceceka? Ntabwo bikureba, abantu ntukanire stress rwose, ntabwo ibyo bikureba. Sundi musigaye mwarigize ibiki muri iyi minsi? Igibiki? Usiko usuzugura ubundi mwabaye mute? Ntabyo. Cyakoze ntarumiwe ni ukuri kw'Imana. Abana b'imitsi ntibacyumva none siko ikibindi ibintu byose bibura ku muntu icyarimwe. Abana nabo ntibacyumva uramubwira ko kurebana agasuzuguro. Mana yesi nijoro. Cyakoze ndumiwe koko. Ibibazo byanjye bwite kire n'abana nsigaye mvuga bakandebera foto. Ase Joe, ubundi iyo ndi kuvuga ntabwo uri kunyumva. Joy, ubundi ubwenge bwawe bugira kutumva ibyo umuntu avuze. Ase kuki abana b'iyi minsi mutacyumva? Kuki utaje ngo mve icyo nagushakiraga ubundi? Ndakwiyamye. Hana y'isi nijoro. Vayo hano wumve icyo nagushakiraga ubone kugenda. Ndahuze ndakwiyamye winesha umutwe. Sizi ikintu ushaka kumva. Aha, cyakoze narumiwe. Si umuntu ahura n'ibibazo, nta bana ubwabo ntibacyumva, si ubundi umuntu yakora iki koko muri ubu buzima? Imayira kabisa uko na nyumba nzuri. Kabisa iba ino plafond bayita langete. Nawe Kamasa ntujya ubura ibintu uvuga. Ifaranga wowe kabisa. Iyi ni inzu nziza iruta izindi zose. Ahantu hose kabisa ndabona wahinduye inzu. None se amakuru y'imezi? Ibona kabisa niko na probleme za familia. Baraye muryango wanje, muryango wa Gaju. Gaju. Kabisa ntago norohewe. None se ko hari umuntu wahoze, hari umuntu wampamagaye ambwira ngo wa mugabo ngo ukunda kwambara ngo amakanzu, ngo amubonye ngo ahantu ngo agenda ngo yihishahishe ngo ukuntu ngo abona ngo asohotse mu nzu ngo ndavuga nibyo bintu. Ngewe singira amanyanga ntabwo uwo singe kabisa. Gendeye mu ntwe ugororotse. Ngiye kukubwira hariho ariko ubwo wumva unabihakanye se ubwo ngubwo. Ngaho sasa mbwira. Kabisa mbwira. None se banyirango batagira n'utwumva. Si uri hano? Bo, si uri hano? Urabona hahandi ahari kadasitere ifite igisenge, niba ari gitukura, niba ari iki, ngo ho Igisenge ni iki? Ni isakaro. Isakaro. Baba basakaye nyine, ni ukuvuga hari inzu. Inyumba. Inzu ngo ifite ngo ibara z'ukuntu, ngo bakubonye winjiramo vuba, ngo uhita usohokamo, ngo se ntabyo uzi muri iyi minsi, nta hantu. Naravuze ntubanza wari ubonye Gaju, wari ugize amakuru yo kumenya Gaju ko. Ibana kabisa, ikibazo ni kimwe. Iyo Abanyarwanda mwiza mungura kabisa. Utese kandi? Kabisa murangura. Ngiye ibyo nkora byote, ibintu byose nkora, ntabwo kabisa ngiye nkunda ibintu bya manyanga. Ahantu ngiye, aho najya hose, ngenda ndi clair, ngenda ndi mu murongo ye muzima. Icyo gihe nari nzi yuko Ahubwo wewe Daddy. Bite se kandi? Huyu ni chérie wawe? Oya, ni umukobwa wanjye. I. Ngaho musuhuza, nta kibazo. Sasa izina ryawe witwaye ngwiki? Ese ko nkubwiye ngo umusuhuze, ndakubwiye ngo umukorakore? Hapana kabisa, waduhaye mwanya, time N'umukobwa wanjye. Kuzungumuza, yeah. Nataka kuzungumuza na yule. Reka, subira mu cyumba. Yeah, niki? Mugire mute? Tuzungumuze, tuganire na yewe. Wowe Tugire conversation. n'umukobwa wanjye. Okay, Umva, reka nkubwire, ntushaka umwanya wo kuganira nawe? Eka kuganira, kuzungumuza. Mbaho umwanya. Kabisa kabisa, mwenye harana ye muzi. Ma faveur, ma occasion. Umva. Umwanya wo kugira ngo Mama, mama. Nawe mu irimbi. Mama, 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 wawe wawe. Tumvira aha ngaha vuba, toka. Aho kugira ngo Izo ndimi. Toka, genda, tu. Abanyarwanda kabisa mugira. Genda. Kado, ngwino hano nkubwire. Mabuja. Mwaramutse neza. Ariko se kuba uza kunyicara ruhande? Nibagira nikanze ndi mu rugo. Kanicare hasi, n'ubundi ndabimenyereye. None se hakubanza yuko amakuru ya Gaju noneho. Ngaho. Bani. Gaje aje ate kandi? Nyine Gaju urukumva. Bari rukuru nyine, njye burangiye numva amakuru gake gake nyine. Uyumva yese? Nyine nko muri koza nk'ibyombo nkumva Gaju ati Gaju. Ukumva amakuru ya Gaje? Gaju yarabuze. Aho Gaju sinamuzi uwo nguwo. None urashaka kumenya amakuru yose mu bigenze bite? Reka yumvishe umuvandimwe yarabuze, ujyanye n'impuhwe, ujyanye ufata umuntu yari mwiza kose yari mwiza, uko mushakisha namushakisha umuntu mubi, ubwo yari mwiza Gaju, ndi kumushaka nanjye cyane nyine. None ufite amatsiko y'amakuru ya Gaje? Ahubwo mbwira amakuru numve neza ahubwo. Icyo si cyo nari nguhamagara, ariko ndumva uzanye ibiganiro bya Gaju, kandi ndumva wowe utari ukwiye kumenya amakuru ya Gaju. Ubwo ntari, ubwo atari ngombwa naribi, katubireke naribi. Aho nyine Gaju umva muramumushakisha kubanza ari mwiza, n'umugore cyangwa umukunzi amwishakira. Mbwira asa ambwiye, urumva ndashaka gushaka njyewe. Ni umugore. Ni umugore. Ariko ayo makuru ntabwo yakurebaga. Akafite umwana mutoya kugenda umuntu asa nashaka. Ariko se ko numva ushaka amakuru ya Gaju cyane? Gaju se ni ibisanzwe. Ntacyo. Aho nabo ubwo ni inkoko zo mu cyaro bari kumbwira. Ngo inkoko yanjye yaturaze, none bari kunyaka ibiryo byazo. Inkoko yawe yaturaze? Kunyaka ibiryo ngo by'inkoko. Kandi amafaranga bizi nyine, bizi amafaranga nyine koza ngo neza ngo umembe. Ese ufite na smart wayiguze na smart? Iyi ni tunga gaceze Airtel ngiyi. Sakumu. Ako mama namara asigaye akabya, asigaye amamagara cyane. Wakwitabye uwo muntu usaba bwo. Wanye ni ibintu by'inkoko. Wajya Ngati ukitaba umuntu. Nyine ashaka ibiryo by'inkoko kandi ubu ntabwo nafata telefone, reka twararezwe. Fata telefone turi kuvugana ni umuco mubi buriya. Watunze smart ryari se, ko ntari nzi ko ufite smart? Ni ukuva kera. Wari uyifite hano? Ehe, igihe nayizaniye ukimara kumpa umushahara wa mbere, nasi kugira ngo mbe ngati mabusha, dore naguze agatelefone, dore ngino nze nyikwereke se nasa ngo wampembye kwezi kwarageze njya kugura akayitunge. Twari tugiye kwiganira, nari mfite ibyo nshaka kukwibariza, uzanye Gaju. Gaju nyine urumva reka. Kandi Gaju sinzi impamvu aguteye amatsiko. Mama nawe nta discipline asigaye agira nawe rero witonde. Itabe mama wawe, niyo njya guhamagara umwitabe. Kamuhamagara mama wa turavugana mu kanya, reka nari ndi koza utwombo. Aha uriya mwana ko muketsera smart mu rugo rwanjye yaraje afite gatushe, none ngo amakuru ya Gaju, Gaju amufata hati? Ahubwo se kuki afite amatsiko ya Gaju? Eric, uje ukenewe, mufite ubutumwa. Bumeze bute se kandi? Mufite ubutumwa bwa boss. Mwana, ibi bintu byanyu rero pereka nkubwire ikivi, sibyo? Nizere. Uretse nyine manze nkubwire ikibazo cyawe, ni uko umuntu aravuga ugahita ubwira. Ibi bintu sinkiryama, nsigaye ntanaryama nkabirota ibintu twakoze. Ubu rero ahubwo ndi nizere kwitandukanya nabyo pe. Uzi ko none ninjiye no muri iki cyumba nkikubise amaso ruriya rushati, mpita nibuka bya byenda, numva umutima umvuyemo pe. Niho numvuje nta yindi nkuru uri Eric, kumbwira. Man, reka ibyo bintu, ahubwo nizere ko uzanira wa muti kuko waje nari nabikwibukije, urabizi. Ntawo nazana, biri sérieux, ntawo nazana pe. Kuki? Ni ukuri nambiritse ubwende, ntawo nazana. Hako Eric, kunda ubuzima bwawe. Niyo mpamvu nyine nanjye ndi gushaka kuva muri ibi bintu byo guhemuka, mwana. Man, kamasa. Erega abantu tugirira nabi nabo ni abantu bashaka iterambere, bashaka ahazaza. Kamasa, Ese ubwo ibi bintu tuzabisohokamo. Eric, turi abapfu. Mwana, Kamasa ntabwo yakureka uri muzima. Reka nze njye nkubwire, sibyo? Wallahi ntabwo yatureka, ntabwo ndi kumwe Ibyo nawe. ni iterabwoba, mwana. Ibyo ni Eri. iterabwoba, ni sérieux, ni iterabwoba kuko njyewe Ariko ubwo Kamasa uramuzi? Kamasa se ni Njyewe ni Kamasa. Kamasa nyine. Ni Kamasa nyine, ni Kamasa. Eric, nta bintu, ibintu urimo gukina nabyo ntabwo. Mwana, reka nkubwire, sibyo? Umva keve nyine, mwana, inyuma ibi ngibi niba twarabijemo, umuntu wenda akagushukisha amafaranga bitewe n'ubukene, urumva ntabwo ari ukubwira nyine ngo umukorere biri permanent, wapi. Kandi ibi ni ukugira nabi neza, ni akazi gahoraho, wenda ngo dufite contrat Eric, yiwe. byishyireho bara miliyoni tumaze kurya se, ubuzima Ariko natwe bwarahindutse. ibyo yatubwiraga gukora twarabikoze. None se ko gahunda ye ntirarangira, kandi niwe ushyiraho iherezo, niwe utanga n'umurongo w'ibyo dukora? Ndabirambiwe Hanyuma uratekereza rero. turabisohokamo. Ariko eri Gaju, uzi umuntu ari we? Niba atinyuka Gaju n'amafaranga afite na famille afite akamuzana hano, twe turi iki? Njye nawe turi iki? Kamasa ibyo yabikoze Wamucika kubera se? ni ubutekamutwe, mwana. Nyine wamucika. Nesa ntabwo arenze, ni Na mbere ubutekamutwe bwa na mbere Kamasa. yuko Kamasa aza muri iyi gahunda, Kamasa ni umutunzi, njye muzi. Eri, sinjye waguhuje nawe. Niyo mpamvu Muzi mu myaka irenga 12. Uko nguko umuzi rero, sibyo? Uko nguko Kamasa umuzi. ureba uriya si umusobanurire. Nyine wowe uko nguko umuzi, urumva uzamubwira ati: "Umukozi nari naragushakiye byanze kuko njye nta wapi." Ikibazo ntuzabisohoka amahoro, njye ndagusezeye, ntabwo nabimubwira. Man, azakora icyo ashaka, nashaka azanyice pe, ariko njye ngomba kubihagarika ibi bintu.